Banje kubashimira wakoze subscribe ugakora no kunzogera tubara umunsi kuwundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Nawe utarakora subscribe nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ugakora no kunzogera ukazaza ubona buri nkuru dukoze mu buryo bwa notification cyangwa mu butumwa bugufi hejuru kuri telefone yawe ukazaza uyibona uri mu ba mbere. Tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye, imikino nk'ikinamico, tukabagezaho inkuru z'urukundo n'utundi dushya twinshi cyane tugiye dutandukanye. Kuzaza utubona uri mu ba mbere, ikindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe. Ikinamico abumva Radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba indamutsa zabahitiyemo umukino witwa Sibo Shyashya. Mubaje w'imitima ntiyayiringanije. Umuntu yarebye undi maze aramwitegereza ati akabi ni uko utareba uko umuntu ameze imbere. Muri uyu mukino muriyumvira ukuntu umwana w'ishyari umuguyaguya ariko ntanyurwe wanamugaburira akabirya ari ukubanje kurumaho. Mukurikire umukino. Uribaza urugi mwana wanjye? Mwarangaje urugi ntabwo muzi ko imibu yakabwivi yinjira mu nzu? Aha zakinze nuko naringiye kwana uriya ntara n'isuku iri hanze. Nuko icyo gihe avuka injya hakiri kare uzi ko hasigaye harateye n'ibisambo nirangira ngo ize ko adakoma yagiye arimo nyamara ntaho yagiye. Mwiriwe mu mbere? Mwiriwe neza. Yego si ko mwaheze mu muryango ntimukomeze ngo muze? Nibyo byiza mba ngira ngo umugore abanze yisuganye amugwa gitumo ugasanga hari ibyandaraye. Mwiriwe mutese? Na mahoro da. Na mwese muje amahoro? Yewe na mahoro da. Twari tumaze kugira ngo uraraye. Karara ntacyo nasize mbabwiye. Ndabizi se. Oya ahubwo nagize no kare. Nuko nanyuze araguha hariya kwa Rutebuka ngasanga yakagwa ngatindayo gato. Barayishije se? Nyamara nahoranye na Mukandori ntiyagiye icyo amubwira wa. Mbese rwose ndahageze nkubitse na n'umukwe wabo yibazaniye. Byari bintangaje. Ariko tambuka ushyike ku gatebe uruhuke ubwo ntiwagwangaye? Reka mbanze nshyireho iriya myugariro mbone kwicara. Murarebe neza ntihagire ikirara hanze ndabona ikirere gihaka imvura ishobora kurarikwa. Ego ese sinumva ahubwo igeze hasi ndaba ziru ya masaka yari yanditse inyuma y'inzu wayanuye? Nayanuye. Nuko wakoze siko nari nayibagiwe. Aya mazi se yari kuziko nayiki? Yewe naya si yo gukaraba nyaruka uyazane usijye ufunze igikoni urumva? Kandi wibuke kuvumbika n'umuriro. No, ndabona aje ukundi. Ntashiko n'ubusa ariko tuzarebana. Turi nawe rero baranegeka ibintu byose yicariye. Nkaho yahagurutse akabikora gukorera umugabo we. Nishyano koko. Ubuse noneho ndavumbika niwe watsinye. Baziru njye bankukana ayo mazi nitere ntaricara. Ngaya nayazanye. Nuko. Niko se umukecuru se wasanze ameze ate? Yewe araho nasanze yatangiye koroherwa. Namubwiye ko ejo bundi uzanyaruka cyangwa bazirunge mukajya kureba uko ameze no kumukiriza imyanda. Oya nibyo rwose. Wewe mbese wari wagiye kwa nyogokuru? Nari nagiye kureba uko ameze kuko bari bantumye aho ngo yararembye. Wagasanga se baraho? Baraho. Ahubwo Mukarunyana yabyaye umuhungu. Yoo mama shenge impundu impundu. Ngo nujya uzamujyane na uhoro bw'igikoma. Noneho nijye uzajya njya kubara n'umwana kandi nzarara papa. Nushaka kuzarara kuzaba uri kwa se wanyu ubashye uzaba uri kwa Rwanda. Ndamena y'amazi baziru. Yewe sawa nimurageza ngo nabarangaranye nimwakira aka gacuma. Nuko nze mubabeze imihogo nda gufungura mpereza mvuna ninde wampaye gasho ukavumbuye nk'inyirengerage. Yewe nako nasengine kwa Paulo
ngira ngo utaza gutahira kuyarima. Noneho yabera yasengereje inzoga nziza Pahuro ye? Yewe nanjye numvise ari nziza. Inzoga nziza rwose. Bazirumu, ngaho se kwicara areba imbehe maze udufungurira. Oya baboroheje gato, hari icyo nshaka kuganira namwe. Garuka nawe Bazirumu. Nimwicare. Akira nawe usome nyirangirage. Harya Baziru wowe ntusomaho? Oya, murakoze. Nyirangirageze rero nawe Bazirunge. Turakumva. Ndabasaba ko tujya inama ko turi muri uru rugo turi batatu n'urwacu. Ukaba umugore wanjye, Bazirunge akaba umwana wanjye, nako wacu. Ndakumva rwose komeza. Ariko sakira wongere usome. Oya buteretse mbanze mbabwire ntarasinda. Hato ntaza gutesha. None rero nyirangirageze, ukamumenya nk'umwana wawe. Ukamutuma ndetse yakora ikosa ukamuhana. Mbese nk'uwo wibyariye. Namurera se rwose nabuzwa n'iki ko nanjye ndi umubyeyi. Ubusa banjye aho bari sinifuza ko bamererwa neza. Uretse ndangize. Bazirunge nawe mwana wanjye. Uyu niwe nyoko. Ukamwubaha ukamwumvira. Mbese mugashyira hamwe nk'umwana na nyina. Ndayibasabye kandi nizeye ko ariko bizagenda. Muramenye ntimuzihe rubanda. Nimubinyemerere cyangwa se mumpakanire hakiri kare. Jyewe rwose ndabikwemereye. Umva umwana ni uwacu. Nambera umwana nzamubera umubyeyi. Cyakora kandi nananira, nawe uzamfashe tumugorore. Naho rero numumparira ntacyo nzashobora. Reka burya kurera ni ugufatanya, ntibireba umubyeyi umwe. Nanjye nambera umubyeyi nzamubera umwana. Ubundi se ndabyanga ngo mama azuki agaruka ndere. Mwana wanjye nibyo nyoko yarapfuye. Ariko muri iyo nkiriho nanjye nzakurwanira ishyaka. Nyirangirageze, unyumve nabi. Reka da, ubundi se umubyeyi wese ntarwanira ishyaka uwabyaye? Dore hashize imyaka itanu nyina wa Bazirunge yitabye Imana. Twari tubyaranye gatanu kose. Ariko yasigiye ni Bazirunge wenyine. Ayiwe. Ndacyakubwira, Bazirunge ni imfura yanjye. Bane bose bamukurikiraga, Imana yarabahamagaye. Nuko nawe nibwo abakurikiye. Yo mwana wa umura rwose wigira agahinda. None se ko Imana yakoze ibyayo, ihangane nanjye nzagerageza kuguhoza. Aha, dore ubaye wa gatatu nyuma ya nyina, niba utari unabizi ubimenye. Yewe sinari mbizi. Aba babiri bose nta kindi twapfaga Bazirunge uyu. Ariko wenda kwizeye mbandoga muvuna ndinda. Nakurangiwe na Gakwaya kandi n'umugabo ntiyandangira umugeni mubi. Byose Imana nibidufashamo tuzabishobora. Ahubwo rwose amagambo mbwenda yashimye cyane, tuzafatanya. Mugore wanjye rero, dore urugo rwawe nguru. Ubu wabaye nyir'urugo ntukiri umushyitsi. Ejo nzakwereka imirima yacu yose. Byose mbese ubimenye. Ukwezi umaze hano abavandimwe bamwe warababonye. Yewe baradusuye narababonye. N'abandi kandi uzababona. Amagambo nabwiraga nayo kandi nizeye ko ntataye inyuma ya Huye. Oya rwose twabyumvise. Mpereza uwo mukuzo nongere nisomereho. Mwakira. Mpereza amavuna ninde wampaye inka. Ngaho noneho muzane n'amafunguro dufungure. Mbe Bazirumu, harya nijoro ntiwari wambwiye ko ujya ku isoko? Ubundi ngiye kugenda. Ariko se ko naherutse wakase udufaranga two kugura igitambaro cyo mu mutwe, yaratuguhaye? Mahise nanjye nduwo gutega igitambaro, yambwiye ngo sinkamubwira ubusa. Ariko mwana wanjye ntukihebe. Erega burya bene utwo ntawe utwaka umugabo. Ahubwo buryo ubanza kubimbwira mba naramukubarije, cyangwa tukareba ukundi tubigenza. Erega nyabusa ntukantinye ndi nyoko. Mba ngira ngo urareba si ngombwa kubikubwira. Hari ubwo nawe nakubwira ukansubiza iby'icyo nka. Ariko mwana wa, hari ubwo uragira icyo umbwira koko nkagucyaha? Reka ndebe hano, araho nari narabitse amafaranga. Akira, maze uze kugura igitambaro, urumva? Kandi nihagira udusaga ukuguremo n'ikindi wifuza. Urakoze. Dore ni 500. Maze kandi ubangukiye udasanga ataraza ntawamukira.
urasikoye rwose ndabane ndase nkuri rwose ko nashaka kunyura kwa ntibanyirwa ngo Mariana yararwaye ntacyo bitwaye naho unyureyo ariko rero ujumenya gutakare baramutse baramutseho baramutse mukamaba yego baramutse namwe baramutse mukamaba yego wabuze kurara ushigisha ukaba dusogongeje narebwo ugiye kwanzika ndagira ngo nzabasogongeze ejo mugiye mu misa hey niko se mukandora umusizeyo umusizeyo ahubwo yarantumye ngo umuherereze ka kabiri nawe agiye gushigisha ndagaha ndetse ko nta muntu uri hano cyakora ndakamushyira nanzuye niko se mukama karame uraje ngo tugende ahubwo tugende tugari cyakiri kare ndashaka kuza kujya mu gatsi nimugoroba ntakindi se muntu matwigendere nga ndebe hano mafite ibiceri akira ngurira umunyu n'isabune urumva turagiye rero nyabuna se mubanguke bako ahubwo dusange muhishije ngaho mwirirwe mwirirweho basiru noneho rwose wabonye umubyeyi ungana nyoko uzange ruganye mbabare amaye kunemba nk'uko iminwa n'ihiki yatoyemo aga ni ugushinyiriza kugeza ukuntu hari umukobwa ntibishoboka n'ukuntu abantu bose bamushima akwitayeho washiwe mutera uvuga nimujye mwivugira shenge mwifitiye ba nyoko uriya rutwana ntabe ujye umwagiye koko ariko zagutwaye ikima yego usigaye wambara neza twese ukaduhagarika none ngo rutwana ntabe ujye uribuka ukuntu wari wambaye imishumi twe tubona kwitayeho kurusha na se wakubyaye pe dore amatama n'amaribori byaraje none urirata ni uko nyine ngo nyine wundi ataba nyoko naho ubundi rwose nyirangerageze n'umubyeyi ndetse n'umuntu uturutse aha ntiyamenya ko ari mukaso ndakubwiye ariko urasetsa koko reka nguhe urugero none hakoze mu mufuka ngo agiye kumpa amafaranga y'intuza yo kugura igitambaro cyo mu mutwe nyine ikingiki nacyo ahanini kinjyanye mu isoko harimo inote z'ibihumbi gusa ariko atinyutse kumpa 500 yonyine ayo ngayo rero aratore ngayo ndetse twaduciye dutunduye anyongereho two kugura umuntu yaba mama se nta abatinyutse kumpa 500 ntampaye ibihumbi bibiri nibura cyangwa kimwe ariko rubanda ntimushima uzi ko mama ataramana 200 ngewe iyo musabye ikintu ampa ibishyimbo cyangwa akambwira ngo nkuri ibijumba mbijyane ku isoko mbona icyo nshaka ugasa koko wagira ngo akugenze ati ni ukuri 500 ni menshi agomba kumvunguriraho se ko ari imari ya data yampaye agashyitsi mereke nzamucunga nyihe nta kindi rwose cyamushoboza none se ubwo uragira ngo ayaguhe yose yayampaye hehe hanyuma se niba ari ayo bamubikije bayamubitse abyara se ko ari amasaka yacu yamariye mu isoko ntambabarisha yego ntazirunge we kuko mwingayigaya n'ikibonye undi wigeze ayaguha ninde sara yewe burya ikibi ni ukukwisha inzara cyangwa akakurinda inzu ntakwizere rwose uramurenganya agufata nk'umwana we naho se kumvunisha umuntu urarwe ko yabereye hari yagera ku mugezi yego mana yanjye ubwo ntazo rufite burese yaguca akajya ku mugezi kuvoma noneho yewe nawe urakabije pe agomba se kuyimvunisha kubera iki buriya se nanyoko wamusiganya kuvoma ko kutambeshye mva nyine ko yaba ari mama yewe koko ntawe uneza rubanda uko nkumva cyakora ntugire ngo mvuze nabi na nyoko yabaho ntiyari kukuneza hoshe disi we reka tubyihorere ntawe utaka umusonga wundi urumva sinkwifuriza ko bizakubaho ariko yego ko ariko sitambeshye wowe wifuza ko yagufata atera mbwize ukuri ariko uzi icyo nshaka nshaka ko twafatanya ibintu byose nkateka bimwe nawe agateka ibindi tugafatanya gukubura uriya muharuro wacu yewe no koza amasahane tukabifatanya kandi yaba afite ibihumbi bibiri akampa kimwe nawe agasigarana ikindi urumva naho ubundi niba yanze tuzaruhanya si nkubeshye nubona tutaruhanyije ngewe bazirungi uzagira ngo yewe wakanyagwa we usigaje no kwifuza ko murarana nkubwire rero umwana wa mama ibyo rwose ntuzabona ugukundira ko mufatanya gukubura no koza imbehe ndakubwiye mufatanya koza imbehe se nyabusa muri nkurikirane cyangwa se kurusha uranyumva reba se yandushije ntugomba rero kumusiganya mu mirimo itamukwiriye ntabwo ari imirimo y'umubyeyi ubyirushye ni imirimo y'umwari wabo rwose ibyo byose nabikora yaba ari mama nabikoreraga data n'akana amukunda byasaze ariko aribeshya nzamumuhuza bidatinze ngo nge bindima nzamumuhuza ngo se aramukunda burya rero ntugire ngo hari ikindi amukundira ni uko abona gufata neza fata neza ni ukuri cyakora uzisubireho
aho buruza tumure ya mubyeyi ahinduka cyerekana za afite ibihumbi birakamukima kandi uzi cyo cyo wakoze nibere yanga sindagura ndaje na ibyo natabikora nyine nibyo aha na akazi ka ariko sungura Kwa tujie kujira mwisa kutara mkiri gitambaro ngura Eh, nuzi gitambaro kanyenda site Kanyenda wako habimana Eh, wila Sile gitambaro chani chiza, abarichugur Kandi jura hali ndabizi kuso Chagura mwini ngu tukwe mpaku Eh Ewa, mwenyezi tashikari Sinduza abandi bose bakiri mu muri madori dore hakurya hari ya bose baracyahinga. Reka twitaye hakibona dore twafatiye dutahe igicuko ducamano. Yewe. Ariko nyine ubone nyirangerage. Ndagumye. Yewe, ugira ushaka ikigage? Ushaka abantu bakudufasha ari ya masinde duragiye kuturarana. Aha, hanakomeye kubiri. Kuzi ko bose barangije kubi baritswe dusigaye. Ariko seje bundi sinakubwiye ngo rwarwa turuhingishe ukiyangira. Uragira ngo abantu bino baracyashaka ikigage. Aha, no mwije utagusa yewe. Ntibagishaka rero. Maze urwagwa rwanjye nkabura kurushaka mudufaranga ngugiye kuruhingisha nibanga tuzahihingira asigaye tuhihorere harare Mikayi hari ikintu ukuntu hatuvunye ahubwo twashaka abahingira amafaranga da nawe ubone nacyo twaba dukoze ariko uzikuraza amasindanga no kuriyo mba nawe ye burya koko nta mugore umenya ko umugabo wakene ayo amafaranga se urayafite ndaje nawe uraririmba mufuna ndinda mbere ihene ziracyari mu rugo ntizirahuka Yeah. Hey, Maziru. Maziru, njewe. Uy, mkogo ya waji hera. Harahua matumi njina njiraje. Mazi, ngamu tumasimbi video koko nijia wa mama gariye. Ahubwo wenda kaziko mrugo ga shura kuwaka mwanyi kisha kaburumwanyi wa kuzahura. Hanyu masiji na mama gariye niji itabi. Maziru, njewe. Maziru, nje. Hakuna uji wa magara buhuru. Kwa wenda limonzu niya kumvizi. Alimonzu kadule bifunzi. Niji tanga za kukoye. Awana uwarana na nyepe. Ariko Mikayi nawe ujire kubanza umenye impamvu ntugafe kuyasira gusa Perere byaturutse muri aya yatabayihehera ese yaranyarukiye wiriwe bazirumu uvuye bazirumu wasize ufunze ugasiga amatungo mu nzu ye ariko se mubona ko nzajya nsigara inyuma y'urugi nkaho ndi umujura ariko nk'abasindimwe niko mukuru wasigaye inyuma y'urugi ariko se ndabeshya ntabwo ari wowe wasize ufunze yewe mfunga ntabwo nzajya nirwa inyuma y'urugi rwose igihe mufungiranye nanjye nzajya nigende hatazagira uhansanga akagira ngo ndi hana y'Rwanda nyirangerageze se kuko wasifungiranye umwana nsigara inyuma y'urugi yewe ni igitangaza ariko nawe ugiye kumbera mubi ntaso niko ugafungirana umwari ariko ye ngo koko ngo havugwa nyir'ubukozwemo n'ukuri Bazirumu kose ko kurahamya ko nasize ngukingiranye none se ngirente ubu nguse ntago wafunze n'abandi ni bose ntimabire niba se data nagufungiranye wari bibaho twagiye guhinga iyo uzugafata urufunguzo ubwo se bari kurumba kandi wari wafunze abafunze utabishaka ariko se nyirangirageze ceceka nawe ceceka nawe ukubita isuka mbaduga data ye ufungiranira umwana koko iri ni ishyano koko ye warahamusaza ariko amusiga uzahamusiga usiga umufungiranye ntasoni ngawufungura vuba ariko rwose Mikayiro urandenganya sijye ufite urufunguzo ngawufite ufite nafunguye ntarwo mfite ni ukuri rwose ariko bakurakana ko atari wowe wafunze ntabwo warambwiye ngo uzajya usiga ufunze njyewe nkubwira warabimbwiye ngo ntushobora ko uzajya mpana y'u Rwanda rwose akabi ni ukubeshyerwa uhari rwose tanga ko wigira nyoni nyinshi kandi si ubwo wajya uvugisha ukuri ariko naragenze ndabona pe Gaho sifite urufunguzo nafungura igihe ntagiye mfite cyo Nibwo inyuma y'urugi Muvane urusaku nimufungure Ariko Bazirunge mwana wanjye rwose ni nde wagushutse atyo koko Ni nde muntu wakugira inama yo gukora ibintu nk'ibi koko Erega mumbajije inyuma y'urugi koko Izuba ninyitira inyuma y'urugi Ha, ubusa ko nshimye nta kindi wakoze kuko nafunze Niko, izo hene nazo se nasize nzifungiranye ngo zitahuka Izo hene zayo Wagira ngo no kurisha ndarisha rwose izo hene zanyu ntacyo zimbwiye ngewe Bazirunge kuva munyeretse ko nta cyizere mumfite nanjye guhimana ndabizamuganya mumfunye yewe ni amabanga pe ni amabanga se ni amabanga yo kumfungira ni inkumi y'imyaka makumyabiri ye kumfungira ni inkumi y'imyaka makumyabiri ngo itagashagashaga inzu ayo ni amabanga mpamvu ngasinya bake mboshye ngaho ari ubwo wubatse ngaho genda aho uretse nahene kuba niwe wabiteye ngaho nyanjyage Erega kuzahura ntibinaniye ahubwo ibyo mbona bigiye kunanira no guhora mbeshyerwa ibyo ntigeze natekereza nawe ihenezo reka ngende nzahure maze amahoro atahe wo kagira imana we cyose Bazirunge mwana washe
Ubu rwose ngiye nte kugira ngo uzagire amahoro. Ndavuga rwose data rwose numba icyo kibazo kuko gituma nibuka amahoro nayabuze igihe mbona mama amurengeje igitaka ngasigara ngiye nyine kandi ngasigara ngiye nzarebiya Ceceka mwana wanjye humura rwose ceceka ceceka mwana wanjye ndacyariho oh wirira gutyo rwose maze n'ujye ugira ikibazo ukimbwira ceceka sihorere rwose n'ujye ugira ikibazo ukimbwira ntacyo uzamburana ndacyahari iso narakubyaye ubu ndaza gushaka ingufu uri ufite ifunguzo eshatu buri wese azagira urwe maze turebe uko bizagenda urumva ceceka icecekere rwose ariko sibaze irungi kumya kurasura agira ngo ngirende ihangane wenda ubwo umaze gukura wenda twagira amahirwe tukabona umusore akaza akagutabara yewe igihe naririye namaze gukama akanyaga yatatukira icecekere mwana wanjye rwose nyirange irageze narimaze kumwizera dore mwana wanjye nawe reba wafashaga ubuhinge kandi nkabona ushoboye n'ubukwe ese twari dutangiye no kubarirwa mu bakungu ni igitangaza ye none ubu turabona namwirukana urubonka azarwifasha njyenyine ihangane rwose mwana wanjye ikimbaza nuko uyu hari igihe umutagatifu ukaba wagira ngo ni marayika ariko wamara kugenda urenze irembo mbese ukagira ngo ni rusuferi yataye hano mu rugo nuko umwihangane rwose ubu wenda azagera aho niyo data we wawe kwanjye ntacyo bimariye guhamagayitse urabona bizamarira iki koko oya mwana wanjye si igitekerezo cyo kwiyahura rwose icyo ntabwo ari igitekerezo cyiza buretse ndaza kwiga ikibazo cyanyu nitonze nzagusubiza ceceka ngo uriya araje atumva noneho ntiyafuraza dufenda akirize ifunguzo zanjye ufungure tujye mu nzu ubabazwa n'imyenda yawe ipfuba kubera kumeswa nabi cyangwa se ukababazwa n'iyacuye kandi ikiri mishya ibi byose bituma wowe ubwawe wishinja kutamenya kumesa cyangwa bigatuma uhoza ku nkeke ukumesera ngo ntabwo azi kumesa reka da ikosa ni ryawe asante yacu isabune ifu yo kumesa asante yacu ikesha imyenda y'umweru irimo ibizinga nta kindi bigusabye kuvangamo asante yacu isiga impumuro nziza mu mwenda bariza asante yacu hafi yawe muri karitsiye warangurira isabune yo kumesa y'ifu asante yacu muri kirimwe rwanda muri gare nshyashya mu mujyi wa kigali mukamaba no yenda nsigara aho ngera aho ngana ntayasiga gasubira inyuma ariko ubundi igihe wacundiye ntiyaresera yenda pfundure rero ko yarese amazu yakurakuze yeee ariko ntugire ubute ngo yakurakuze atarareta ndakuzi rwose oya ntabwo nabikora ndabona atarareta ariko nkomeze nshunge Enamata winywere sinshaka kunywa amata yo macunda ndanywa ikimama we ndangwinura niwaramutse Mbese urashaka ikingaramenye ndashaka kugisha mu bukomane na nyakayaga intego yanjye gutsinda mama we ndangwinurare waramutse Inanganika yarabyaye nyiramacumire rera nyiramareze n'abana mama we Inangwinurare waramutse Mwakomeje gucunda se usanze atarareta Yewe nasanze akiri urwaye cyangwa ndareba njyewe nta nubwo nzi
kumenya amatarese neza hano nango mwiryo wawe igiraje ivumira ari kujya mu rwayo koko ntuza amatarese gaho igiraje none se ko ntabizi uragira ngo nkubeshye isinde base yarese yarese yewe nzanira cyanse kiri hari ya ku ruhimbi cyakindi gifite uruhanga maze nzanira n'umurero uteye inzuma mu ndi bamaze nyasobanuriremo reka zendire akira nishira ariko ma ma niki kutamaye bya bindi nagusabye ra harya data ngo urashaka inkweto zisa nizaba zirunge aha harya zigura ngahe da ntabwo zihenda ni 800 gusa yewe nuko ntawe neza rubanda naho ubundi bazirunge yabonye mukase rwose umuhwaniye na nyina aha aragorwa n'ubusa ntateze gushimisha bazirunge rero uzi ukuntu yirirwa muterura ubwo ngo aramwanga da yewe ntibazirunge koko izina ryo muntu yewe nyirange yarageze aherutse kuntekereza ndumirwa ngo uzi ko aherutse kujya kwa karasanyi akababeshya ngo inzara igiye kumwica koko nuko ngo baragabura reka sinakubwira yewe ndamuyobewe se bazirunge egoko yewe nitumureke azirushya nitumwihorere ntiyoroshya rwose mwiriwe aba hano mukamaba ndumva umuntu ushuhuje usa na nyirangerageze yewe mwiriweho ndasigara utunganyiwe mwereka njye kureba uwo ariwe uraho nyirangerageze uraho neza uraho yego neza kuteka uraho neza mukandu uraho neza ese uwo mukobwa wawe none wari ko ndamubona ari hariya mu gikara aracyacunda yaba nawe rata uracyacunda ye twari tukigerageza da iyo zabonye ubwatsi muraho neza muraho ahandi maye mugira abakobwa mubwira bakabumvira yewe niyo ndahari ndisiga nkisanga reka disi yewe mukando ugira imana koko yewe rega disi nuko bigenda n'uwo wibyarira kunanira nkansi wa rubanda ujye ugerageza gusa kubyihanganira ukorera imana nta kindi yego ndabizi n'uwawe yakunanira ariko kandi ntiyagerekaho no kukubeshyira ashaka kugucisha umutwe ariko uzi uko birakabije n'ukuri ntabwo ndabona umeze nkawe nagahebuzo pe ariko se rwose ubona abasebya aho bivugaho iki ntabwo nibura ubona mukangara kandi twakomeje kuvuga duhagaze reba kariya karago ngaho icara shaka kuri ako karago tube tuganira mboga maze no kunanirwa naho se wowe uvuga ngo Mikayira bitekerezaho iki so ugira ngo ashobora kwemera ko umukobwa we yakora ikibi reka da nikira hankubite yamwisha umutima byararangiye rwose ariko buriya rwose abagabo nabo hari ubwo badatekereza buriya koko abona umwangira umwana wahora niki wa mubyeyi we rwose kuri aka gasozi twese tuzi ko umufata neza nk'uwo wibyariye koko we rero si ko abibona rubanda ntibashima koko bashima siki banozwa nandi yo waramusirimu yamaze kuba umuzungu kazireka ibuno n'ibuno ntiwarora none ngo uramwanga yego gukorera indashima we kaga koko erega mahe burya byinshi nibyo mutamenya dore nkubaherutse kunkorera ishyano rwose ndumirwa numva ndamuzinutswe neza neza atese kandi nawe wumve yakurebeye umutiba w'ibishyimbo se yahomye ngo tutazawukoraho maze arawupfumura yego musigaba aratinyuka yewe wa mukobwa ni mubi n'umuntu yamwica ate uretse se wiyumvira urwo nabonye nuko afata igiseke kiri iwacu kingana n'inkangara acyuzuza ibishyimbo neza neza maze abihisha muri ya nzu yasenyutse iri ku muharuro yego ndayibona yeee yindi bimutsemo nuko niyo maze se ntatashye ati ngwino nkwereke ibyo umugore wawe yakoze mbega umukobwa nuko rero se data wanjye ati iki yoo wahora n'iki ubwo ntabwo nari mpari yene nagiye gukura ibijumba maze ngongere mu rugo yo popopo sanga intambara ya rose ibikuba biracika sinakubwira yewe ubwo se rwose wabyifashe nk'uta wukanya ngo ceceka ceceka namaze kumenya uko byagenze maze kuko numva ndayobewe mbona isi yanze kwasama ngo imire nuko ndamuhakanira ndahakana nshuruka icumu ariko umugabo arangara bamba ati ndakwica ntakabuza yewe ku buryo nageze ngo ndirica nawe yari aho ngaho nyine ashaka kumfatanya na se ngo bankubite yewe nuko ngize imana uriya mugabo utuye haruguru kwa gasuhuke barahatungutse uriya nzigira oya yewe ni wawundi ntuza
Nirubangura. Mbese nirubangura? Nirubangura. Maze nibwo Mikayira muhamagaye ati ngwino nyumvira iryo nagushije. Atangira aramutekerereza ukuntu mwangira umwana uko mwicisha imirimo inzara. Yego. Mbega nyina arantaka nawe urabyumva. Yego mwana y'i Rwanda. Ndabibona mbega ubwo yavuze ibitarabayeho kugira ngo yerekane ko uri umutindi mubi. Nuko Rubangura yamaze kubyumva byose ati reka rero nkugire inama. Ati shaka icyumba kimwe ujye ubikamo imyaka yawe n'ibindi bintu byawe bikomeye maze wowe wenyine ugire urufunguzo rwacyo. Agerageza kumwumvisha kandi ko n'uwo mwana we ashobora kubikora. Nuko mbona umugabo aracyururutse ma naho ubundi byari bicitse. Yewe rubanda ariko muze kwihangana naro basigamo nkagenda byose ni umuruho nkajya kuwushakira ahandi. Atu reka waceceka n'iki kuwo munsi nageze umutima mubi rwose nkagira naho ntekereza uburozi ngo mwice. Ayiwe ariko uzi umuntu ukubeshyira mureba namurya. Yewe rega mare n'ubundi ngo ntiyari izi gufata ku gakanu yarabwirijwe ubundi ugira ngo bamukase aba bantu bose baba babi. Yewe hariho n'ababyigishwa n'abo basanze ahubwo mujye musabira mujye muntiza amasengesho hato umujinya utazamfata ngakora ishyano. Yewe nyirangirage uramenye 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 ntuzigere kuho umusara wo kuroga wo kanyagogo ahubwo ubonye bigushobeye wahaguruka ukagenda ariko utarose kugenda se bwo kanyagwa we reba nawe ubu ndatwite. Uzi ko mfite abandi bana batatu nasize iyo nari narashatse mbere. Reba rero naraye ahangaha bwije hariya kandi hose ariko masiga umwana ibyo nibyo nanze nyine ibyo bintu nanze rwose. Mbese burya wahasize utwana dutatu ntago nari mbizi rwose ubusa wasigende disi. None se ko twashakanye yaramaze gutabarukanya busa hanyuma bene wabo bakanjujubya ngo nsigaye mu bukungu urumva nari kubigenza nte. Nabasigiye nyirakuru kandi imana nzi ko izababeshaho ubona nibura nyakwigendera uwo nguyo tuza kuba twarasezeranye. Nari guhatana nabo ndetse tukagera no mu butegetsi ariko simpaguruke ngo nisigire abana. Yego disi yewe nibyo nta kundi wari kubigenza. Nta kundi nari kubigenza. Yewe Mukandori we Mukarame ndeka nanjye narezwe na mukadata ndabibona. Di amfata neza ku buryo ntigeze mvura mama koko akampana akangira inama nanjye nibwiraga rero ko nzamukurikiza maze bazirunge nkamurwanira ishyaka. None dore mbaye urw'amenyo kandi ndenga. Tekereza rero namenya ko namugayishije kandi yarandinze umugayo ariko urabizi uzagura akawe kagufuri uduka kubitaho maze ucunge igihe basebye atahira ugakureho uwicare kugeza aje batari byo byiza. Ese mayi ugira ngo Mikayire yajya kugira aho ajya arambwira cyangwa akambwira igihe atahira? Reka da nawe ahora ncunga ngo ashaka kureba niba umukobwa wavuga ukuri. Yego mama ngaho rero mbwira aramutse asanze kufura atazi ku rugi. Yego senyo nzarekera aho yakaremye n'ikamena. Yego disi yewe jya wizera imana yonyine niyo yonyine kandi ubundi izagikemura impaka nayo kandi ntabwo uzagutererana kandi ibona ibikwiye. Oya naho ngeze ni ku bwayo buriya rwose neza amaherezo yabyo nta kindi. Yewe Mukando burije reka ngende. Nzagaruka hano ariko ugiye nzagaruka hano ariko nawe waje kunsura. Yewe nibyo ngaho genda urakoze ngo nanjye nzanyaruka muri iyi minsi nze kukureba. Ariko se mayi ubu noneho ntusanga byacitse. Aha mayi se naba namusizeho maze nkamara uyu mwanya ungana utya. Yagiye kwa nyirakuru ubu nicyo gituma ubona nidegembya. Ahubwo yewe hoje ngo uherekeze nkugeze hariya nza nsigare mu mirimo mukamabano uyagiye kwahira ubwatsi bw'inyana z'abandi. Yewe oya wukuri urwo umperekeza reka nihute dore burije ahubwo ndetse ngaho uramuke. Yewe ngaho noneho uramuke. Uramuke ariko rwose ukomere iryo shyano ntiri gutesha umutwe ngo wihebe wo kanyago. Nsuhurize Rutebuka. Yewe ndamusuhuza. Ntacyo azantwara nizeye Imana ubundi ga n'inyagasano ushobora byose. Ngaho ugenda amahoro basuhuze. Basiru musigare ku rugo ngiye gusura nyiramana ngo yarabyaye maze so nagera hano ntaraza. Umubwire ko ariho nagiye umusore anzirika ku rugo rwanjye sinshobora gutembera. Ariko mwana wanjye rwose igituma usubiza nyagasuzuguro kageza aho ngaho kandi mba ntakubwiye nabi nk'ubwo bitekerezaho iki kuko biterwa n'iki
none se kuki ubwira ko ngomba kumuboye wawe kiguma ku rugo rwawe rukore wowe ukoreye umugabo wawe ariko umwana wanje watuje tukabana nk'umwana na nyina ariko rwose baziruru kuko nakugomeye iki mbare mama ho namushyize ndahaze wumenye ko nta kindi dupfanura se kurya imitsi ya data nta kindi yewe rekeraho ndumva bavugira ku maharuro twe kwiharubanda uri umukobwa ntacyo nakubwira uzabona cyakora simbi kwifuriza simbi kwifuriza yanjye karamenya kugira abana uri mu burayi bwamayinka mwiriweho yego ngwino wakira abashyitsi muraho mbese muraho nyirangirage nimwinjire muri isanga muraho mbese muraho rutebo muracyabaho yeza kuzo muraho neza na amahoro namwese na amahoro warabuze ariko yewe sinabuze ga nibirare byamperanye mbura umwanya wo kongera gutirimuka nimukomeze se mwicare murakoze mwicare ugatebe niko se mukandora araho araho nawe niwe ibirare byaramurarangi rwose ntakivamo ndebera ko agacuma kanjye ntakica nk'inda nsukirimo kuri yanzoga iri muri huguha unza neza nyine rutebuka iba nawe uravuga neza ariko azi kwita ibicuma byawe ntakica nk'inda iyo haje nk'umuntu nagiye kumva kanyuma hamagara umugore ntizana huguha ngo kandi ubwo ariwe w'umucyurira ubwo se we nturi umunyarwanda nabivuga maze nkabona gitangiye guhumaguza no kwinjira nakogereke mwaba cyaba kizi guhe kigakorwa kidasezeye kugira ngo nibicuma gusa inkoni zange zifite amazina da yambaye badati kagira inkuru inkoni inkoni zange zifite amazina rwose hari ikibafasha namukiza ntumbe igitangaza bavuga akomeye rwose Nimwakiye. Ese waje mvuna ndapa inka. Banza sogongere. Sogongere ubone kuma. Ayiwe. None none cyano mba nambuye data. Ni bicyo mugore ko ikanzi ko ka nkuru. Bana y'Rwanda. Mushaye. Uramenye uramenye. Enda hano mu nicyo nkwereka. Ni bicyo ahubwo. Ye? Yuya. Yewe sogongera kuri inzoga nawe. Ni bicyo simesitete kandi. Sinamenya rwose. Mvuna ndiga ya mahinga kwataran. Ye? Nimushobaka ye. I'm going to go to the house. Ndi somi nzoga nawe yumfite. Nereza. Umva ko ngo basajangira amahane. Nereza. Nzoga si. Ese bitangaza koko. Inzoga ndikwara tiri no kumugoroba koko. Kitwashikaje kumugoroba. Sanya reka nze numve. Soma wumve. Bitangaza rwose. Ndaka mu kinyi mana ngoyi. Ngoza. Nira kumira rwose. Ubuye niyo nzoga amamagari koko ndu umugabo n'umugabo. Kitwashikaje kumugoroba. Ariko wende wayibonye. Bitangaza rwose. Dore. Ariko se iyi nkangaza twonye uko ni mugoroba cyangwa ufite ntabwo yizi telefone mwibeshya aho mwabitsi ahubwo reka mubwire ongera wibuke neza aho mwashyutse nibeshya rya ariko mbizi uyu mugore anwa kurusha igitega kwa inyo yarangiza gasuka mwamazi cha ndakwicura beshya ubusa ye oya sigaho oya ndibishoboka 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 rwose koko mbire uko kurabona natinyuka inzoga wambikije koko none utayitirise noho yinzanire umva basibye nkubwira uwo mugabo yushyira mu gaciro ntabwo wabitse umugore w'inzoga ngo ari wiyangiza bigeze ahangaha nawe rwose ubitekereje wasanga bidakwitse ntabwo byumvikane ariko rutebo uzi kuri igitangaza ko tuba muri uru rugo turi batatu se azirurya akaba atamu inzoga nanjye akaba ntayo nanyoye urabona ninde wavuye mu gasozi akaza kunyangiriza inzoga koko ariko ubwo ngubwo ndamutse nyinyoyeho urabona koko nayisukamo amazi kandi nzi kuri wiyimbaza none se buriya yari yarimo namake nk'igitangaza ye basi rugeze kwa tamwe zogura bona ko ari wayinyoye koko umva reka mbabwire ibyo kwinywa byo nkoye kubitindaho cyane ntabwo ari cyo cyaha
aho gushya hano kwisuka mu amazi wahora niki kandi urumvikana ko hagiye mu menshi ku buryo rwose nta wanywe inzoga ingana gutya wenyine ngwazayimare ndakurahije ose nashyira mbona ko atayinyoye oya ndarivuga ngende ndatayiwanje kuki ugomba kwemeza ko byakozwe na nyange yageze wenyine ntutegeze ko nabazirunga yabikora oya ndabise nyange yageze ajyagira umwana niwe wabikoze kugira ngo ampime ah ya ye uburetse aho gwize mu gaciro ugashyira mu kuri bazirunga niwe wabikora kugira ngo tugishye mu kasi none Ndabisabye dore ko bazirunge na bagore bazajya bamara kumwe inzoga z'abandi ntibashobora kubashyira mama. Koko ibyo bintu bagiye se ko numvire mo kwiha aha abakobwa baragwira aha mukira kuko ngaharutse ubwo se ntabwo wiyumvira ntabwo wiyumvira bazirunge yaroshye ndabizi aniro ngo babazi ko wari mu kase rwari buvije ntibisindira numbise nigendere yaragowe ndabizi umwana wa kare kare tawashobora ibyanyu aha se ko nta muzinditsi wa kare watashye ku mutima wundi utwamenya ubugukore ndi muri bombi ni mu byihoreye ubwo mbagira inama atagira umuntu umva mutungwa n'inzoga mu rugo Nimubiriki. Aha, niko se, yagerage. Abugambe. Oya ndakwica. Oya habi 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 habi. Oya, sigaho sigaho sega. Sigaho sigaho. Oya habi habi habi. Mereke ngo ndakodi yakabara. Oya nabwira abo bagabo bazira mu kona ari. Sigaho sigaho. Abo bagabo bazira mu kona kangwe zuka sokana bazira bandi. Nishobora kandi ndamwica. Oya tihangana. Ndamwica. Ndihangana. No no ni napfa ndaba ndenga. Oya nakwihangana nyiragira. Oya muri cyo yakabije nyine. Muri cyo yarambeshyira rwose nta muntu nigeze mpinzoga. Ndetse ahubwo nta n'umuntu wigeze agera hano rwose kuva wagenda. Nyiragirage. Ugura hakanye koko nokuntu nakubujije gusuka amazi ukambira ngo ningushinguke hejuru ariko uguri muzima baziru uri muzima koko rubanda mushishwa na aha harahangaza ya nkubyashobokaga ngo imana yonyine imanuka mwijije gushinje ariko nyirangiraje wagiye uvugisha ukuri koko yewe yewe imana yanazaga koko ariko abakobwa baragwira ye ariko nami imana mwayigize ijumba byanyu Ibitaza kwerekana uwishe umuntu ari byo bikomeye. Ihaza kwerekana ibyo inzoga y'urwagwa kwa basibya. Nyamara cyarahanga. Cha, rutebuka we ndakumva rata. Urashinga uherekeze. Utyo. Wenda nabana nonyehera gacupa kanyizo uyu mwaka umurarana. Eh nibyo nibyo nibyo. Akora niki ni gitaka. Eh nange nibyo reka nje nje gusanga nini mwa. Ndabaza ari usuke mwa mase. Eh. Narageze ndabaza ariko rero ndashaka sebesha ariko uyu nguyu we. Urumva. Urumva basebya we. Ngo aje kwishyura. Waje ariko koko. Koko biya koko wabyihanganira mu rugo rwacu. Oya nibyo byiho. Umuntu ko yabanganya. Yewe. Bagiye barakaye. Ndabaza ni muramuke yewe nyanyaze. Nyanyaje. Ndakumva. Muramuke muramuke. Yewe ngahura muke. Uramuke nawe bazirunge. Murakoze kandi. Musuhurize Mukandori cyane. Yego yego. Rose ni bazirunge uri inkoreye. Niko yewe Mukando. Mukando. Karame. Mereza kiriya gisayihoro ni haruri isuka mbona uko shoka. Yewe noneho rwose arubwo duhinguye hakiri kare ngo nange reka nze gukora imirimo kare maze nze gusura nyirangerageze ntabwo duherukanye ese za turamusura hehe muri ari amacuma cyanjye yewe ubundi bwo koko ntibyoroshye yakora ari uwo gusura urebye ntabwo byoroshye rwose ariko se buriya mwebwe biriya bintu byabo rwose mubibona mutwe rwose bizagarukira hehe koko bizagarukira hehe se nyine Kirese ni wagira imana uri wa mukobwa wabakabona umugabo akabisa mu kasi. Naho ubundi bazicana ndakubwiye. Nubese rwose ko mubibona buri uri mu makosa yabarinde rwose. Amenye arindi. Rwose nibyo rwose. Mva uhura na bazirunga yagutekereza ibyi. Mva aragowe. Wahura na mukase wagira ngo arabikubwiye ukumva we yarashize pe. Yararangiye. Ose wamenye uko ubu ari uvuga kuri muri bombi. Rwose nibyo rwose.
ariko se buriya basebyo muganira wumva bitekerezaho iki cyangwa se abiye bya basebyo age byaranyobye rwose umva nkubwira ikibi cyabasebya nuko atari we ngo ajijoze ari buri mukuru wari we iteka numva ko umugore wari we mubi nyamara n'uriya mukobwa wege narebye mbona atari shyashya njye simushyira amakenga reka njyewe rwose mbona uriya mugore yigira umutima mwiza atahemukira umwana njye niko nayibonaga aho wabonye ukuntu yamusirimuye asigaye ari umuzungu kazi mba nkuroga aho rero niho hayoberanye buriya iyi naho rwose ureba ukuntu amufata neza wakwibaza niba ahindukira akamugirira nabi ku bundi buryo ukibaza nawe niyo impamvu iyo mukobwa yamukoreye biriya byose ntacyo bapfa bikagusubira urumva ko ntawabimenye wongeye rwose mbona uriya mwana ariwe wananiranye birashoboka iyi mukase rwose mbona mukunda ntabwo yamugirira nabi nk'uko abivuga ntiwashobora wenda abagira ngo yiyerurutse ku bantu bati ngo burya mukase ntabanyuko nawe ngombwa ikiyaga yego ariko rero burya n'umwana wundi si shyashya cyakora wa mugani n'ibyo kwitonderwa aha nzaba ndora amaherezo ahubwo noneho ngira ngo bararushwitse dore ngo base byarahatanye mbese nigendere kuko atasanga yego rero kuko nakataje yewe birabi byanjye biri amaraso yee mwiriwe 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 yego ni amahoro ko wihuta cyane ra yewe ni amahoro wagira ngo urakurikiwe mbaza niho bimuntu nsisa ije kwabwira ko nyina ngerageze yibarutse umuhungu yo ahubwo rero wo kabyara ayi niyo nkoshe njye muhaye impundu rwose yo wiriwe mbega n'uko rwose cy'igisore yo n'uko rwose yo yo imana ishimwe pe abyaye igihe cyiza ntanze ari hari rwose n'uko rwose wajya byara uyu muhungu pe maze nzare babirataga ku muryango w'abasebenzi oya rwose imana irakoze cyane niba mwari yewe arakukoreye rwose abyaye ibishyimbo byeze ntuzabura icyo umuhemba yewe henga nze njye kumutabarutsa rwose yewe urabizi reka ngende rwose usanze nari ngiye gusohokera inka iyo ndanyura iwawe nze kwirira ku bihembo anyure rwose maze muze mufashe kwishima ni ngombwa ntawe ujya kutembera umugore ni bibi cyane umugiye kumushakira akaboga yego amazi ashyushye niyo yomora mu nda yego kanya nyine uvuye gusohokera inka yewe mukando nange ngiye kunyura kwa Karimunda ngorarura none nshakiye akagwa ntibura nihembera umugore icyo rero wamushakiye igikoma ugiye kumugora urwaga koko mururagira mpayo cyose ni buntu cy'imbizi ntacyo mbuze umugore wanjye yabyaye umuhungu ndamuhemba bisukuye oya arabikwiye rwose yewe maze ngaho genda nyura aho ngaho nanjye ndaje reka nshake utwo mfubaganyiriza abashotsi yewe nibyo ariko bamuke nkwereke n'ibyo mfasha ntashoboye kwikorera cyo ngaho wirirwe yewe uretse ngira icyo nkwitumira uzi ko nanibagiwe banguka ngende se rwose n'ukumanira rwose akira rwose umunshyirira aramira agatima urakagira amata mu Rwanda uzahorana amata mu gihugu nuko rwose murakoze nuko murakoze mbaye nkiye rero no kwa Karimunda mbaye mbihoreye reka mbaze ngeze inkongoro imuhira mwirirwe kandi murakoze ngaho murakoze cyane nuko rwose Imana yakoze nagerageza uwo mwana twebeze cyane byagenze bite sinakubeshya ndabona none wagiye kundaza ijoro ahubwo urabona ikibazo iki cyane ko ari akatadomo kirahagana he kabakaba aho ngaho ku musego niho kiri ariko ubundi wamuhaye ibiri yego ahubwo no mu bimuriza n'inzara irimo dore ubu ndabona nabuze amashereka wabuze amashereka wase kandi wabuze ibyo kurya muri uru rugo urugo rurashonje se kandi ariko nawe nyirangerageze nari amabuye we wahora ku nkeke ya buri munsi ukagira amashereka koko nkeke ya buri munsi se wiyitera wa mugore we nibyo yitera koko niwe yitera nyine nuzi ugera hano sinakubwiye ko ugomba kumenya bazirunge mbere ya byose icyo watunganyije ni ikimbuze nakubwiye se ariko uretse niho reka umwana amaze mu bwenge nange icyo ntekereza nushaka nako katadobo ukajimije amavuta yo gukomeza kwiruza aha ubwo rero ugiye kundaza ku nduru ntabwo uzi ko nshaka kwisinzirira urambwira se urambwira iki oya wembwira induru
kujya kubwira buhoro si ngombwa gusakuza maze rero ndagira ngo tujye inama y'igikorwa kugira ngo amahoro atahe mu rugo rwacu unyumve neza ntabwo mvuze nabi waba se noneho wiyemeje guhinduka ye ngaho mbwira numvera urinda waba ushaka kwicuza ibyo wakoze rwose ntabwo nanze kwicuza numara kunyereka ikosa rigaragara ndaryicuza ariko se nawe amakosa yawe uyareke ngaho tangira numvera aho ukagira imana we maze ureke nisinzirire umva rero Mikayire nagumye kwihangana none ndabona aho ugeze ahandambiwe rebe nawe umwaka n'igice amahoro na make nigeze ingirira muri uru rugo none rero ndagusaba guhitamo kubana nanjye cyangwa kubana n'umukobwa wawe umva kandi byazanye mukagira imana mwe uwo mukobwa yagize kugeza ate kandi uvuze ko namubyaye uragira ngo umujugunye aba bana njya numva mu migani ntigitangaza ye oya singira ngo umujugunye ariko kandi nta nubwo nishimiye ko akomeza kuntera hejuru nk'aho ari we wanshatse si ni we wanshatse ngaho noneho ngira inama y'ukuntu nabigenzara urumva nakora iki yewe ibyo ntabwo ngomba kubikugiramo inama umva uwo mwana ni uwawe kandi nanjye ndi umugore wawe aho kugira ngo njye muranterana hejuru n'umwana nk'aho ari mukeba wanjye njye nahitamo gufata inzira ngasubira iwacu da namwe mugasigara iwanyu none se wowe kuvuga uti ndasubira iwacu uwo mwana uragira ngo umwohereze he iyaba byashobokaga ngo usigare hano nawe mwohereze iwanyu none rero ntibishoboka yewe ubu nanjye icyo nari ndwaye naragikize nasabye imana ngo imbabarire nturi umutwaro nari nikoreye none nawufashije hasi amahoro nifuza rero ngomba no kuyifuriza abandi icyo gituma ngomba kuyabaha none se ko ntari imana ngo menye urengana murenganure uragira ngo ngire nte koko icyo nzi cyo ni uko Bazirungi adashobora gukora ibyo umutekerezaho ndamuzi n'umwana nirereye kandi nibyariye icyo rero rwose ni nacyo kirushaho kunshengura umutima simba n'ukuntu wahora wemera ko ibyo umukobwa wawe avuze byose ari ukuri nkaho wakwitegereje neza ngo umenye ibinyoma aho biri n'aho ukuri guherereye wowe ugahita wemera ibinyoma bye bishingiye ku bugome gusa imana imbabarire rwose kuko nanjye ndumva umutima wanjye umaze gusharira yewe nyirangirage ndakumva amagambo mbwira ndayumvise mbara wihangana iminsi mike nange ngiye kubigenzura nzagusubiza bidatinze icyakora ntunyumve nabi ngo wenda wibwire ko nshaka kuguteranya n'umwana wawe ubujya ndabyumva ahubwo gusa ndagusaba ko numara kumenya ko ikosa riri uzarikosora ntawe ubereye muri twese nibyo ngaho rero kadusinzire dore ijoro ridashigisha nizere ko utanshubije byanikize kuko njyewe nabikubwiye bimbabaje yewe ahubwo nugutsinda inama Bazirungi ngiye kuba mwohereje kwa nyirakuru kugira ngo mbanze menye icyo nkwiriye gukora naho ndi wa mugani urwanjye rurahiye amanywa fa pe aha ibyo ni akazi kawe ubikora uko ubyumva njye navuye iwacu nzanywe no kubaka ntabwo nazanywe no gutanga imiryango aha inama niyo ndumva nta yindi ariko rero icyo gitekerezo yewe nabwo ndumva atari cyiza cyane kuki se kandi abantu bashobora kubibona nabi ugasanga nabyo bibaye ibindi cyakora koko uzabanze ugishe inama abandi dore ntawuyoboye ikibazo kiri hagati yacu naho ubundi wasanga ubu kiri inyeri hatoba ikazaba urukonda yewe nyamara nibyo nzabanza ngishe bagenzi banjye inama numve icyo babitekerezaho ejo bundi nzajya kureba Rutebuka nawe angira inama burya ni umugabo twumvikana Rutebuka mwiriwe ese ni rusuhuza ye reka nibasebya ariko muraryamye ko mudasohoka mukomere Mikayire we yego turi hano mu gikari mwiriwe Rutebuka mwiriwe yego nagize ngo urenga ibitoki naho ni imibiri isi y'inyana zawe bitoki se data imisozi si yarakakaye nawe ngo bitoki yewe umenya nazongera no kubona n'umunyagaro wo kwirira naho nzagwazo ntahete yewe ubwo bw'umuyaga wadukozeho umenya kuri uyu musozi hari ari uwatuvumye igitangaza nawe se abataragushisha urubura bagushisha umuyaga maze urutoki rwose urarwararika imvugira ibintu yewe rwose ibyanjye imbwa zabirwaniyemo nta n'umubyare wasigaye uhagaze rwose twi ndakumire ariko niba uzahembukira buriya amaherezo ubuzira neza iki cyiza kijya kibaho sibwo bwa mbere aha yewe byose ni iby'imana by'imana koko ikosi yewe basibye we washyitse kuri aka gatebe
Harahugiye gushaka umusawa ya manywa. Aha, reka nivunira umugongo ukagira imana we. Umusase wa mugabo we wagira ngo wawumpaho hari wamanuka. Sha, ibizasane bigwira bakaba mbatoka muvuna ndinda. Iyo kifikana ukibazo byabya bidashira. Mwana yarwaye. Reka rwose rutebuka. Ngo ibyanyu bazabirwaniye mu none. Ahubwo narije ngugira inama, dore buryo n'icyabagabo babanira. Mbere rwose basigira bizitwara abanyi. Ndabizi rwose nange ni mpamvu n'agatera mwanye naso. Ntukagira inkeke na rimwe. Uko ibazo byawe nibyo byangira. Aho kora hanga hanga. Nibyo nibyo. Nibyo nibyo rwose. Niko ye. Ese mukandori yagiye. Aka ntawo hari yagiye kwa gina wawe. Ngo wafushije umwana. Ubona kwigara kugura mu gihe. Aho kamano yagiye kwiga muri bya bigo byabo ipfyonge ngo bitura amacyambere. Muri byo yagiye. Nuko rero noneho reka nkubwire noneho ndumva ntanu uzatuvamo. Yo ntangora. Wa mugabo we rero. Ubishyi wangi rwose n'uno byanyubiye. Ahubwo giye ne yinda ndibuze kuzakubaza icyo bitekerezaho. Yewe. Umva. Yishinshi sinirwa mbisubira murabizi. Ibyo kirabizi. Ariko none ivyo naraye mbonye. Yewe nagahoma munwa. Ngahuri. Bitari mwe wambwiragaje ubundi by'ukuntu wasanze ifuri bayise imbuto yawe ubunyobwa bayikoreye. Iyo bivyo byo nyine. Noneho nabonye ishyano. Buretse mbese nkwereke. Katurebera. Dore nawe inde irebere, fundura kagapfunyika nawe wirebere. Aho nawe wihera amaso. Ntabwo se ariko babipfunyitira muri uru rutambaro. Oya, nabibonye nicyo nange nabibonye. Nabibonye nicyo. Yewe? Ibintu ni ibikibazo byawe wowe gacwa. Ngaho rero. Ibintu wari ukwiye ariko noneho nange kuba nagize ubwoba. Ntiwirebeye se kandi? Iyo ntabikwereka harahora kuzagira ngo basebye ndabeshye. Harahagazwe. Dore rwose ibyo bintu nabikuye mu buriri bwanjye bipfunyitse bityo. Mu buriri? Icyo nawe ngaho mbwira noneho. None se ubona arekeraho gusa. Oya, nawe ibintu wabyihurira. Ugomba gukurikirana ukamenya impamvu yabyo n'uwabizanye. Urumva? Ndabyumva. Ibyo ni ibikirato. Ni ukanyagwa. Icyo ndabona ari abarya inyoni ntazi ubwoko bwayo. Yewe ka erega njye natinye no kubyitegereza. Yewe igize hino noneho turebe. Dore natinye kubyitegereza njye nyine. Yewe nuribagire. Niko iryinyo se ryo. Kushyire. Ubu ni ryihe nyamaswa. Iri ni umukaka w'intare. Yego. Dore turi. Niwe rwose nta gushidikanya. Kaho rero nawe mbwira. Ubwo ya si. Yego no. Sawa ni njye biri bwo nkoreho. Kano bwe nyamaswa. Yewe ariko ndabona ari ubwingo. Dore mu bugondo. Ariko se ubu ibintu byatutse. Ni igitangaza. Ibi byose mbona by'imizi y'ibiti. Ntawamenya ubwoko bwacyo. Ibyo ngo wabisanze mu buriri. Aha, niho nabisanze rwose. Ahagana ku musego. None rero ngaho mbwira Rutebu. Ubu se ibyo bintu nabyihererana koko? Ntabikweretse? Yavuze nti wenda wowe wandusha kumenya ibyo ari byo. Ntabwo nabikuzaniye ngaho. Ibintu birakomeye cyane. Ariko se wabibonye gute? Yewe. Erega si none hanabibonye. Kudasasa kwa bavuga ko ivanye mu buriri wabibonye gute? Ntabwo ari none hanabibonye bati. Nabibonye ejo nimugoroba. Ejo nagize nti ngiye kwirambika ku buriri. Numva ryame ikintu kimeze nk'ibyo. Ndakuzi rero kwagize ngo nige furuma cy'amafaranga. Abesha wareka niki wareka niki? Aho wewe ntangiye kwiga icyara none ngiye kuzuza yanzu yanjye. Ngo akayuga se kwa nakakiza. Ndakirahiye. Ubu ngo yari atararyama. Nuko negura isaso nkura icyo gifurumba. Fata isiti mu ndamubeshya ngo ngiye kwita. Ariko zira gushyira mu byuvuga. Wabonye umugore nta gihindutse mu maso ye. Kereka uhura biseka. Ubwo sinarebaga ko nihutiye kuyabara ngo ndebe umubare wayo. Ariko nawe yakunda kundusha. Ubwo bibiga ko yavuye. Nahise ntekereza nti wenda bunaye umugore yampishe. Kuko burya hari igihe abagore bagira amafaranga umuntu ntabimenye. Nuko rero uragenda. Nuko ndagenda ngeze hanze ngo pfunyure. Yuu! Sanga n'ibi bitinda gasani. Ndumirwa. Nashatse kubijugunya mu musarani. Ngeze aho ntiyewe. Kereka hano ibi bike wenda. Mbanze saba z'abandi byari byo. Nuko ndagenda ndaryama ndicecekera. Sinagira uwo mbibwira. Mayubuye rwose. Ntabwo mugira ubwoba. Ngira ntabwo nari kuba nkibusubiyemo. Ubwo wabajije gusinzira. Sinzira se shaka iryo shyano ry'umugore ryo ryankundiye. Shaka. Yandaje ijoro. Shaka. Wahora niki. Ubu njyewe naragowe basebya naragowe nako. Umva nawe ra. Ngo ninjyane bazirugi kwa nyirakuru. Ngo niba ngo nanze ngo zamubwire yigendere. Ye. Ngo niba ngo urabiyoze. Ngira ngo urebe niba inzara tize zakoze. Wamushubije iki? Ubu se urumva nari kumusubiza iki? Namubwiye ngo ndacyabyika. Noneho rero ngaho nawe ngira inama mbwira uko nzabigenza.
kandi mbabwira nturi ya mugore azangicira umwana cyangwa nanjyanyice ngo nibyo nishyiramo ubu se noneho ntubyibone rutebo numiwe ariko zimo kagira imana mu ari ya mugore wawe ko nabonaga yitonda kandi akabakunda no gusenga cyane ibi rwose abikwiye kuko rwose ubu se noneho kandi uracyamuhakanira numiwe ntabwo nakubwiye ntashobora kuba yarandogeye uyu mwana ukabihakana aho ariko uyumutekera wose hafe ye ahubwo abankunda ni muhaguruke tujye kuvuza uriya mukobwa wanjye kandi nta kindi yamuhaye urushwima ntabwo wabonye akadakabaza n'ibyo kugasigaye kameze wabonye uko kangana narumiwe nta kirya nta kinywa ni ukwirirwa aciragura gusa yewe ntibisanga simvugwire burya koko ntakagira uwizera abantu inangirageze rwose uriya nabonaga yivugira neza nkagira ngo ni umuntu mwiza aho yuzuye ubugome bungana kuriya ubugome shano bazirunge aho data bivuga tukamukwina ngo unaborananiranye nanjye nagumye kwihanganishwa nuko nabonaga nyina ngerageza yubitse akagira ngo nako umwana wundi hari katiburira naho umwana yarashavuye yarashize arabeshya ariko ye ndabumurisha ayubusa urabizi nina nkugira inama ya kigabo ngire ne ugende wo kugira ikintu umubwira na kimwe urumva wowe no kumwereka ko hari ikintu wigeze ubona erika rwo ntacyo nigeze mwereka ntaze ejo uzahamagara abantu urumva ndetse na konsi uzamuhamagare tuzamuha buryo niyanga tuzamukikiriza ubutegetsi byanze bikunze nta kindi yewe urabizi ahubwo iyo ni inama niyo ngewe rero nanasize ntaje umuhoro wanjye ngo se kumutema birangire nta kindi nibasha ko bamfunze oya sigaho sigaho urumva ntabwo nakugira inama yo kwihanira kirazira amategeko arayibuza oya ni igitangaza rwose konsi kandi tutanamubona ntacyo nagira umusirire tuzabitunganya yewe nibyo reka ngende mpitire kwa konseye ubwo ndamubwira ko muzahurira iwanjye nko mu masaha atatu mu gitondo sibyo se nibyo nibyo ariko uramenyesha aho ntuzahuriza umusozi wose uzajya nkora mutima zawe rwose ibyo bintu bizaba biri wari mu rugo ndabwira ndetse ko ari wowe n'umugore wawe konseye nawe nirinda mukamubonye ubwo nyine nawe azaba ariwe nta bandi nabo ni mwiza ubu ngaho wirirwe nyine ngaho wirirwe ahubwo reka ngende mbese urabizi rutemo yewe reka bisige hano atabinyiba wenda akabijugunya akazabura icyo mvuga mu bagabo reka uramenye uramenye irwarize ntabwo ibyo bintu ntazi nabasha kubishyira mu rugo rwanjye sinabona aho mbibika twi bijyana ubibike nawe nuri umwana oya yewe rutoka we nawe uri umunyabwoba oya genda aho reka mbijyane wowe icyo urunusyo uza kurungerekaho ngaho ushirwe nawe uri umunyabwoba nagira ngo ntege nyine ugende ngaho wirirwe yego nawe no yee isahani iyo ngiyo niko nyirangirageze sinakubwiye ngo mukore ibyo mukora vuba dufite abashyitsi rega twarangije ariko rero abo bashyitsi nta nubwo batubwiye aho baturuka urababona itonde gake bazirungi ari he yewe aracyaryamye ngo arumva ameze nabi niyiryamire ariko naho mure nzakubita inda hasi rega ahubwo uzagere vuba nawe ubundi uko utinda buriya niko indwara ikura robotse ni nakabongera n'ibindi ahubwo wowe nazatangira ibyo ntuze byose mwaramutse we yemwe kwaba se bya mwaramutse mwaramutse yego amahoro usa ariko ni amahoro komeza uze rutebu ariko uko umutima usimbutse ra mwaramutse mwaramutse neza mwaramutse rutebu yego niko kumu tugendereye karaho ni amahoro ni amahoro mwaramutse mukando mutugendereye kare rwose cyane rwose reka rwose ahari uyu munsi ndi bupfe dore ubwo mu ndeba mfite ibicuri ahantu hose ku maso mu misaya mbese ahantu hose rwose ndumva nshurwa none dore numvise umutima umwotsi yewe nimutambuke mwicare yewe genda wicaye mukando basi ngwino ngira icyo tuvugana kutema kaze kandi urambwira ikigo numva nimereye nabi kirahari reka mbwira naha ntacyo ugihisha ntibikiri ibanga mutambuke mwicare ahubwo mwe kunkeye oya yewe ngwino ngwino mubwire ubutumwa bwakoze ngo nawe wafashwa reka nzumbwire mukandori we ngo kanyago ko nuva ubwo wabwanga bukantaha ndumva ibikorwa byanga bikankuka ceceka wo kanyago we naraye mbuze ngo utumaho nguze nkubwire ko akawe kashobotse ariko rwose umuntu wagushutse akaguha biriya bintu ntazi nyine koko nyagasani se kandi ibyo nibiki rwose ko ntabyo nzi mukandori wamba nkabona nkizi ibyo uyu munsi gusa
agasani we urambe hafi cyaka dore baraje batamenya ko nabikubwiraga ihangane wizere bikiramara gusa nta kindi kuko ibintu birakomeye cyane ariko nawe rero nsabire nsabire nyabusa ntimerera nishya nuko kuko ndeka nta kaka rohan turabikimbura nawe muze mwicare muze mwicare mpamagare bazirunge dufangure ibintu hakiri kare ugira bwangu ubwo mfite urundi rubanza baziru icara hariya mwana wanjye nda nawe icara nyangirage yego dore nawe intebe icara nishatse wa mugabo we rubanda barankundiye hariya ngo konseye ntabonetse konseye ntabonetse da ngo yagiye mu bukwe bwa mubyara we hirya hariya isibagihe reka ntacyo bitwaye nawe urahagije muri make rero urutebuka ndakumva icyo nabahamagariye nagira ngo mbereke kumugaragara ibyo mu mpanurira byanyobeke ibi bitwereka natwe tubirebe ndetse niba ngombwa duhamagare n'abandi bantu yewe rwose ndo akira nawe undebere ibi bintu ntabwo turebeye tubitegereze umbarize rwose nyirangerageza aho yakuye uwo mutungo ariko nyirangerageza nararushye koko wararushye wararushye iki sobanura ariko se ko nyirangerage washobora kutubwira ibintu ibyo ari byo naho wabikuye uramenye kandi ntuturushye tugire vuba ariko rwose rutebuka nawe koko wemewe ko ibyo bintu mbizi koko urabise singiye kuvuga ibyo ntazi ibibazo ubikwere ntumubonye se si umugabo wawe ibyo ntazi ubiza w'intera imbabazi senyine ntazi koko ntabwo naje gukina nawe nibyo se ndimo nta kindi gisubizo nabona kirenze ngwiki ngwiki rwose nkubwije ukuri ni ukuri kose ibyo bintu ntabwo mbizi rwose nta nubwo rwose nzi ahantu byaturutse niba rero udashobora kubyemera ubifate uko babikubwiye ntacyo nongera ubu se nabigenze ntacyo wongeraho ubu se nemera ikintu ntazi umenye ko bitakiri ibikino ibyo bintu nabikuye mu buriri bwanjye kandi nta wundi mugore mfite uretse wowe navuga ngo niwe waje kubishyiramo sobanura n'ibyo aribyo naho wabikuye nta kindi ariko rwose nakubwiye ko ntacyo nongeraho kandi ukuri kumenywa n'imana yonyine yaba yazaga rwose nikoye urabyemera se cyangwa urabihakana n'icyo nshaka kumenya yewe ntacyo nemeye singiye kwemera ibyo ntazi wanze kubyemera ku neza urabyemera ku nkoni nta soni aywa mana sangwa ni fitiye yange rwose ni magara ntunsike rwose turamwishimiye nubwo dusanze mu ntambara bwose reka intambara se ni intambara y'igihugu ariko nawe ni umugabo aradufasha niba gucubya uyu mugome cyakora rero nanjye mumbabare kuko nta kenyeruha mu nzu ntazi ibyo murimo
nabitewe nuko numvise ijwi ya Rutebuka nkarimenya kuko nkuko bivuze ari inshuti yanjye, ahubwo nabaje no kwibwira ko ariwe murimo kuniga. None rero kubimeze kose nsanze ari kumuvandimwe. Rutebuka rwose ni umuvandimwe, turumvikana kuva kera. Ubu nanjye ndi umuvandimwe, ntacyo nashisha kubabwira. Ndetse nimureke mbasaba ikintu. Yeguye uraba udasaba kubabarira uyu mugome? Nta kindi, naho ibindi byose ushaka turabiguha. Ndabashimiye. Uretse rero nzengere hano hanze ndaje mbabwire icyo mbasaba. Ndaje. Sibyo rero, uriya mugabo ni inshuti yanjye cyane, ni umuhanga cyane mu kumenya biriya bintu. Ibyerekeye iki? Ibyerekeye ibiturimo. Ni umuhanga cyane, niwaba waramwemera. Ahubwo ujya kubwira cyose ugikore, maze uzasigaye wirebere. Naza tumara impaka rwose ndabyemeye. Ariko ushake ntumubwire uko byagenze. Oya ntacyo ntumubwire. Atakubeshye. Humura. Maze nawe se wirebere umugome ngo aragaragara ye none. Agomba aragaragara mwereka n'umuntu. Mbese ukireba. Ariko se nimusanga nta cyaha afite na kuriya kuntu mwamuvunaguye mwe ntimumwara. Urabona bishoboka ye. Navuga ngo ni umwere. Ndamenya ko abeshya nta kindi. Ibintu bigaragara. Oya uriya mugabo ntabeshya ndabizi. Afite kandi ubushobozi bwinshi umuntu arakwereka. Arakwereka ukora kuri. Ahubwo arakwereka n'ibyo utaruzi. Neza neza. Cishika dore ngo warashatse ko tumuvuga koko. Yikuye. Aho se nabatindiye. Oya. Ntabwo utinze rwose. Abangutse da. Ye. Ubu ko ibyo ngiye kubakorera ntibatangaze. Nuko gusa muri mfite ndahubundi birahenda cyane. Urareba utu tugene tw'ibiti. Turatureba. Uti mfite mu ntoki. Turatureba rwose. Mwaza twitegereje. Ni tungahe? Ni dutandatu. Ni dutandatu. Simba nari dutandatu. Ni dutandatu. Mwaza twitegereje. Ngabare ni mucyacika mutandogoya. Ariko ntimutangazwe nuko ndibavuge mu rurimi mutumva. Murumva? Murebe gusa ndabasobanurira nyuma. Kakate karwesa makaro bari rwesa. Ija. Niko. Muri uru rugo. Murimo muri abagore babiri n'abagabo babiri. Ndabazanye urugo. Abagabo babiri se ni bande? Ko ari nge gusa. Aka kamwe gatunde base karaturukaye. Ah. Niba arako karahari. Ni kariya bakikiye. None se sakagabo n'ubwo kakiri gato. Reka ndebe utandogoya. Ugwenjanga gwakatarira gwata. Ija. Ni kwa mugabo we. Niko. Sibe mpamagara. Ndakumva. Witwa nde? Ni wowe nyiri urugo mbaza. Nitwa Basebya Mikayire. Nkaba mwene muvuna ndinda wa Kimanyo. Wapfushije umugore mubyaranye gatanu. Naramufushije basaga na muvuna ndinda twataramye. Ariko agwese igihe abandi barapfuye. Ariko wa mugabo we ntusanzwe uzi. Ntabwo ari agahato. Ntabwo ushaka kumbwira niro ririre. Aho ntibagize ngo hari amafaranga yawe umpaye. Kikika Basebya batumanye. Ese wazi ibindi ko atangiye guhinda umushyitsi bigenze. Oya nimureke nikindire. Turatangiye guta igita. Mubwira rekeraho. Yewe musaza komeza ahubwo. Oya reka komeze yerekane ukuri. Ni mucyacika mwabukobwama. Ni mucyacika. Niko Basebya we. Ndakumva. Kuko ndewe ufite abagore babiri. Uwegeze gukwiye ibishyimbo by'imbuto mu mutima uhumye n'uwuye. Mfite umugore umwe gusa nyirangira ageze da. Ahe nawe ungerezaho akaba agiye no kuzatuma nimanika. Ntawe rwose. Ko ndiba sa n'ufite mukeba we. Oya rwose. Wange urebe neza ntawe ufite. Ntabwo ufite abagore babiri rwose. Hanyuma se wigeze kukwima inzoga y'inkangaza akayisukamo amazi we ninde. Yewe ndabona. Nuko niwe n'ubundi nyirangira ageze harundise. Ndabona uwo ari we wese. Yewe yakoze byinshi. Dore ngo birahumbaguza. Murahumbaguza iki? Hasi. Ni nyirangirageze nta wundi ni nyirangirageze. Oya iyo mvuga abagore ndavuga bo nakubwiye mu bana mu nzu. Ntabwo tubana mu nzu si wenyine. Rega ndabona nta. Rega ndabona nta wakwivamo. Ahubwo rwose tumara impaka turangirize.
ukabyara rwose gerageza oya rwose ni yero urabivuge ubu naho nahereye nitwe ngo zibibi nabivuge none ho ronga hano muvugo washyize amarozi munsi isaso none hanga nimugire vuba se ninde bigira gerageza uri se ninde muranze rongiye kubigaragaza ndero vuza mbere kwa roti umwanzi n'umuruzi bakangira inziko muramenye kandi yomaze kubivuga ntawe ushobora kunsubiza inyuma nkomeza se cyangwaze kuvugisha ukuri yero rwose ndabyemeye komeza uroheje mbanze n'ikeneye vuga se vuba urandebera ati n'uwo mwana wanjye baroze urushwima niba nzaruvuza rugakira ngweke cyangwa niba ubishoboye nabyo ngeragereze mutware rwose nzakwitura mu mpereza umuhoro hariya maze munshane n'umuriro nze mbereke reka nkugushakire rwose ushaka n'umuntu basebye sekanye niba muramenye kandi ko nimara kunkoresha imirimo ikomeye ntibisubireho banguka umuhoro ndawufite reka muze urumva se muri kubanza kuwucanira harya ubigaruka nahaka ni kandi nababure mukanga kumva hanya mbese ko ntangiye kugira iki mbese ko numva ntangiye kugira ikidodo mfare mvuga ngo iki Bazironge ndabona yagize ubwoba ari Bazironge ndabona yagize ubwoba butini muvuke ye warakoze cyane ubivuge hakirikare se yabivuze uramenye ntuze kuvuga amagambo re bitagishobotse kandi urumva Bazirun yewe nimuntore rwose n'ugira muzamba n'imwiranukire mfanyo oya nibakomeze byose babishyira hagaragara umva ko nyirangerageze ndi umurozi ngaho nibabwerekane ariko mwana yanjye rwose imana ishimwe koko nyirangerageze sinakubwiye ngo bikira mariya ntajye aterana bamwisunga ndahoga ariko mwahitemo ikigo muri kunkerereza mwahitemo ikigo muri kunkerereza yawe nabazira uwo ngevuga bataragira ibyo bakora ngo bigukorere nimumbabare rwose nongera muzamara n'imwihanukire ngahora mvugisha ukuri oya nibakomeze zose babishyire ahagaragara niko mva kunyirangerageze ngo ndi umurozi ngaho ntabwo nzigera nongera we nimumbabare njyewe rwose narenzongeye sinababwiye imana igoboka abayo muceceke yemwe nimutuze baziru niwo wasasiye utw'amarozi njyewe ariko rwose ntabwo nzigera nongera we ntabwiye ngo mumbabare ntabwo nazongera habese siga niko ubwo burozi wabuhawe nande hayi nka data ntawe nibyo napfuye kwitoragurira gusa kugira ngo data yirukane muka data kandi rwose n'ibindi byose nicyo nabikoreraga nta kindi none rwose babyeyi nimumbabare sinzongera nibyo rero nzahora ngusenga ahasigaye ngaho rero ni mu gihe cyo mubivugaho jyewe umurimo wanjye ndawurangije nubwo nakubiswe hari uburozi ariko nibura ubu ngubu amazi mwarashize n'amafaranga burya mu nda ni kure koko bazinge kuko niwe wakoze ariya marorerwa yewe wabona ibyoza nyirage nirangirageze rwose kwicecekera niho nakubiswe kugira ngo bamwirukane se ntandaza harya ngo mukaza nk'abanyoko yewe ni umwana wundi si shasha nibyo kuva kubyara nabi we kubyara nabi kandi ni cyo kitwange baziro koko niwe wankoreye ibi ngibi ntabwo nzongera we nirangirageze we umbabarire nagukoreye ibya mfura mbi bitewe no kubyara nabi rwose umbabarire rwose nawe urabibona umbabarire niko se baziru ndakubabariye kandi ndashimira imana rwose yerekanye aho rwose kuko niko baziru urwo rushwima rwose da rwose mumbo navuga ngo nimuka so wakuroze rwose mumbabarire mbabwize ukuri yewe we ndahoze vuga vuba ose ndashaka kuko nshaka kuko rushwima ni mumbabarire ntagarirwa niki ndatwite rero bavandimwe ndabashimye rwose kuba mwaje kumfasha gukemura iki kibazo cyari kinkomereye cyane ndagira kandi ngo ngire icyo mbabwira niyo kubatindira mbareke mutahe icyakora njyewe simbuce mu byo uvuga ariko ndagira ngo mbabwire muri make icyishimishije nasanze hano iwanyu nkigera hano nabwiye ko cyari ku rusumo nkabona nje kwisura mu mwanya wanjye rutebukuyo ahubwo rwose imana ikorera itangaza uko ishaka n'igihe ishakiye ubu none mba namaze kwitaba imana byarangiye aha mva ko abapfumu ahora ni ibyo gusa ntiyiciwe umugore nimumbabare mbanze mbabwire icyo nashaka kubabwira turakumva rwose burya rero
Mura nyumva. Tura kumva. Buryo washaka wese yabo mupfuma. Eh? Ati se. Apfa gusa kubaza gushishoza. Nizo mura jyango ndu mupfuma. Uri umupfuma uhu gukomeye. Uri umupfuma wa utumye ntiyicira umugore. Yewe ntabwo ari byo. Ahubwo nuko ikibazo cyanyu nakibonye hehe. Oya oya witubeshya aho shora aho yawe yishura aho. Ahubwo sindi abona umupfuma nkawe rwose. Ndikata. Nibuka ko ugeze kunganira waje wacu ikibazo cy'umuturanya wawe basebya. Eh ndavyibuka koko. Burya rero nageze hano mpita mbona ko ari byo murimo nigi inama kubakiranwa ntashakusha. Eh. Ari nishimiye ko umugambi wanjye watunganye. Urakoze rwose. Ariko rero nkaba nabasabaga ko mwakomeza kubana nk'inshuti. Kandi uyu mwana wasabye imbabazi akazi habwa. Yewe bazirunge zanjye z'ibisogo koko. Umwana wundi niyo wateka ibere gashya ntashobora kukubonamo nyina nyine. Ngo kwangira kutamubyaye gusa nta kindi. Ego mana. Ego ibyo ntiwabivuga. Kuko na nyina wundi adashobora kukubonamo umwana we. Hakwangira ko atakubyaye. Ngo bazirunge asabye imbabazi bwose. Njyewe ndasaba ko yashakirwa igihano kimukwiriye. Nabundi twaba dusana naho dushyigikiye amafuti kandi ntibishoboka. Yewe. Eh, mpaguru cyamba cyerekeze murakoze. Najyaga numva ngo mukase w'umuntu aramwanga nkagira ngo nibyo kuri. None ndabyiboneye n'umwana wundi sishyashya. Sishyashya koko. Ni mujye mushishoza murebe aho kuri guherereye. Yewe. Umva, twaye ku gutinza. Bane mu byamwe mwiriwe. Reka bageze hano ku irembo. Eh. Aho wundi wose murakoze. Ahubwo ubwira ngo ahubwo muri imana. Banje kubashimira wakoze subscribe ugakora no kunzogera tubara umunsi ku wundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Nawe utarakora subscribe nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ugakora no kunzogera ukazaza ubona buri nkuru dukoze mu buryo bwa notification cyangwa mu butumwa bugufi hejuru kuri telefone yawe ukazaza uyibona uri mu bambe. Tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye, imikino nk'ikinamico, tukabagezaho inkuru z'urukundo n'utundi dushya twinshi cyane tugiye dutandukanye. Ukazaza utubona uri mu bambere. Ikindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe.